Mbacira umugani, abambuza umugani, uzabikana nanjye azasange ubukombe bw'umugani bukiziritse ku muganda w'inzu. Sogokuru yaciye umugani ndetse na nyogokuru, natwe abakiri batoya muze duce imigani. Banyarwanda, Banyarwandakazi, inshuti zanjye, nongeye kubaramutsa no kubaha ikaze, mugire amahoro. Turi mu mwaka w'2023, mu kwezi kwa mbere, itariki 18, ni ku wa gatatu. Mbahaye ikaze muri uyu mwaka rero, kandi mbifurije ishya n'ihirwe muri uyu mwaka wose twatangiye. Imana izasohoza imigambi yanyu myiza izabageza ku iterambere. Nk'uko bisanzwe rero, hambere aha twajyaga dusobanura imigani y'Ikinyarwanda, tugira ngo umuco wacu tuwuhuze n'uko tubayeho n'imikorere yacu n'imigenzereze, kugira ngo utubemo natwe tuwubemo. Niyo mpamvu narihaye iyo ntego yo kugira ngo tujye dusobanura imigani, tuyige, tuyimenye, abakiri batoya bayisobanukirwe. Mwumve umugani umenye icyo uvuze, cyangwa se nawe igihe ukeneye gushyiramo akantu k'inshoberamahanga nyine uwuce, kugira ngo ube ugize icyo usobanura kandi utagombye kubivuga mu magambo atomoye. Burya ni cyo imigani yabaga igambiriye. Ndacyagushishikariza rero, wowe utarakanda kuri subscribe ariko ukaba unkurikiye, rwose kubizirikana ukabikora, kandi ukibuka no gukanda kuri like, ndetse wakumva bigushimishije ugira ngo mugenzi wawe nawe agire icyo yunguka, ukabimusangiza kugira ngo bidufashe. Ni ukuduteza imbere, ni ukudutera ingabo mu bitugu mu yandi magambo. Nuko rero twagiye. Uyu munsi ndifuza ko tuganira umugani uvuga ngo "Agakurikiwe n'abagabo ntikabasiga". Uyu mugani waciwe ahagana mu 1700 ku ngoma y'umwami Yuhi Gahindiro, ucibwa n'umugore witwaga Nyirarunyonga. Nyirarunyonga abantu bagiye bamwumva mu buryo butandukanye, ariko ni umugore ngo wari igishegabo, niko amateka ajya atubwira. Umugore akaba yaratuye ku Rugarika, ku Rugarika rwa Kiboga na Mibirizi. Ni ubungubu ni mu murenge nyine wa Rugarika mu karere ka Kamonyi. Niho n'iyi nkuru ngiye kubabwira yatumye hacibwa uyu mugani, niho yabereye. Rero icyo gihe hari muri uwo mwaka nababwiye, 1700. Ubwo rero ngo igihe kimwe abahigi bari bagiye guhiga. Noneho urumva hari amashyamba menshi icyo gihe, amashyamba yari menshi, wasangaga nyine yihariye n'ubutaka bunini cyane. Ubwo rero ngo abahigi bagiye guhiga, baba bavumbuye imbogo, bayivumbura mu ishyamba ryari iruhande rw'igishanga cy'inkuka za Nyabarongo, hariya k'umurenge wa Rugarika. Buriya uri haruguru ya uri hejuru ya Nyabarongo. Nuko ubwo ngo baba barayivumbuye. Mu gihe bayivumbuye barayirukankana. Mu gihe bayirukankanye rero, ariko igenda ivuza umurindi, yirukanka cyane, n'imbwa ziyiri inyuma n'amayombo, n'abo bahigi bayirukankaho cyane. Ariko kubera ko nyine nta bukerarugendo bwabagaho icyo gihe, n'abaturage wasangaga bene izo nyamaswa batazizi, badazisobanukiwe, bagiye kumva ngo abantu bari gukomera gusa bayirukankanye, nabo bagira amatsiko, baraza bareba, babona ni inyamaswa nini cyane kandi y'inkazi kandi izi kwirukanka cyane. Babayirukanseho, ariko n'abaturage bagenda bava mu ngo bagahagarara hirengeye, abandi bahagarara hihishe, kuko burya ni inyamahane cyane, iraniyenza, kugira ngo nyine hatagira uwo yasagarira cyangwa yakwica. Bakayireba bafite amatsiko cyane ariko banayihishe. Nuko abahigi barayirukankana, irenga umusozi irenga undi, irenga umusozi irenga undi, birangira uko yagendaga yirukanka ari nako abaturage bayiteraga uducumu n'amacumu, amacumu amwe yagendana, andi ayihusha, andi agira gute. Ariko urumva yagiye amaraso agenda atemba nyine, kurumva ayo macumu yose bagiye bayitera inzira yose ayikomeretsa. Kandi kubera ko ari inkazi nyine igira n'imbaraga nyinshi, yakomezaga kwirukanka, wumva ko bayirukankaga nyine nayo igira ngo ikize amagara yayo. Bayirukankaho, bayirukankaho, ikiboganamirizi, baraminuka, baragenda, barenga imisozi, bamanuka indi, baza kugera ahantu hitwa Kibogo na Ngoma. Ubwo ni bari bageze mu Mayaga. Abahigi kera barirukankaga rwose nta kunanirwa, bakirukanka. Urumva baheraga mu gitondo biruka bakageza nimugoroba bacyuye umuhigo, birirwaga birukanka cyane. Nuko ubwo rero barayirukankana, kuko urumva bagiye bayitera amacumu menshi. Rero yageze aho ngaho nari mvuze Kibogo na Ngoma, yananiwe, yarushye, amaraso yayishizemo, ngo hari igihuru kinini cyane rero ngo ibiguyemo aho ngaho. Nuko bayisangamo nyine, barayica, barayitemagura, barayibaga, nuko bataha bikoreye bacyuye umuhigo. Nuko ariko hagati aho, igihe bayirukankagaho, cyagihe abaturage babaga baje gushungera, baje kureba iyo nyamaswa y'inkazi gutyo. Ubwo nibwo abagore babonye ukuntu ari inyamaswa y'inkazi kandi ngo nini cyane, bavuga batangira kugira ubwoba bati: "Se ahubwo abagabo bacu baragaruka amahoro? Buriya ntiribubatsinde mu nzira?" Ati: "Se ahubwo barayishyikira?" Nuko ubwo Nyirarunyonga nawe yari muri abo bagore, ahubwo atuka abo bagore ati: "Ahubwo se mwe abagore binjije mwe," ati, "muri kunanirwa kujya guteka imitsima muza kugaburira abagabo banyu, ngo muza kuyirisha n'izo nyama baraba bazanye namwe, ngo baragaruka amahoro?" Ati: "Ahubwo se mugira ngo agakurikiwe n'abagabo karabasiga?" Umuganda bawuciye aricyo. Ariko nyine ubwo mu gihe bari bahiguye, bacyuye bavuye ku muhigo, baje bikoreye, buri wese yikoreye n'undi yikoreye. Nuko babatekereza nk'uko kuntu Nyirarunyonga yavuze ukuri, ati: "Agakurikiwe n'abagabo kuko ntikabasiga." Nk'uko umugani ubuciwe utyo rwose kubera iyo nkuru y'iyo mbogo, kuko byabaye impamo. Abahigi bari bayirutse kuri iyo mbogo baza bayikoreye mu bice, umwe yikoreye n'undi yikoreye n'undi yikoreye, n'abaturage bahita babona baravuga bati: "Koko nk'uko Nyirarunyonga nawe ubwe yabivuze, agakurikiwe n'abagabo ntikabasiga." Uyu mugani rero bakunze kuwuca iyo bashaka kugaragaza yuko umuntu cyangwa abantu biyemeje kugera ku kintu cyangwa gukora ikintu bafite ubushake, bafite ibakwe, bafite umugambi bahurije hamwe, byanze bikunze kuko bashyirwa ari uko bawugezeho. Bavugaga abagabo kubera ko nyine icyo gihe ho n'abagabo bahabwaga agaciro cyane, bavuga ko nyine abagabo ari abantu bafite imbaraga, ari abantu bafite ubushobozi bunini cyane. Bakavuga bati: "Koko agakurikiwe n'abagabo ntikabasiga." Ariko muri rusange bawuca iyo bashaka kugaragaza yuko ikintu abantu bahuje kandi bose bafite ubushake bwo kugikora, byanze bikunze bashyirwa ari uko bakigezeho. Uyu mugani rero musobanukirwe, mumenye, kandi uyu muco wacu tuwige, tuwusobanukirwe, utubemo natwe tuwubemo. Kandi imigani nyine tujye tuyica mu buzima busanzwe kugira ngo turusheho kumva no kwisobanukirwa, n'abatoya bakure babyumva, kugira ngo nabo babisobanukirwe. Ndabashimiye rero, kandi bashimiye ko twabanye. Mugire amahoro, mugire ishya n'ihirwe, Imana ibarinde. Murakoze. Uzabika azasange ubukombe bw'umugani bukiziritse ku muganda w'inzu. Sogokuru yaciye umugani ndetse na nyogokuru. Natwe abakiri batoya muze dukore imigani. Ca imigani, eya, imigani umuco wacu. Muze dukore imigani, dukore imigani, eya, ca imigani umuco wacu. Muze dukore.